Ejo ni heza, Imana iraje ibihindure. Ushobora kuba warasenze imyaka myinshi, uraje usubizwe. Wowe bakwita n'ubundi nitwa Kirihahira. Izina ni iry'umuntu koko, ni ukwihahira ariko. Ni ukwihahira mu mirima y'abandi. Mu mirima y'abandi, wa mwana we, ngo uzisubiraho bazagufunga. N'izina ababyeyi babo bari mwiswe bakimubona ko ari uruhinja ko bazamuka. Koko barabikwise. Barabimwise. Iki ni ikijura, ahubwo genda mwicire tugende. Ete sha, makuru yanyu, murimo murapfiki muri Genda gitobora, nta genda mutenzi gitobora. kuki muri kwiba? Ndabwe kwiba? Ngeze ndi kwiba. Ninde wibye? Umufatiye. Mureke gusakuza, mureke gusakuza. Ubu naniziye ndabikemura ntiye nkono. Abajura nkamwe ntabwo tubakeneye mu gihugu cyacu. Ni amakuru mfite. Amakuru, niba korona yaraje igatera inzara, ntabwo bivuze ko umuco wibagirwa. Ni mushiki wanjye. Yego. Ajya bakwitana fama yakwisene. Kirihahira. Iryo zina rero ntabwo ngiye nshaka kuzakomeza kurikurikiza. Ngiye wumva mwana wamufashe. Namufashe njyewe. None uramukoresha iki? Uramukoresha iki? Genda mwicira. Umva, murekeranuke. Ngewe ndaje njye kubyikemurira, ndaje njye kubyikemurira. Guma aho ngaho, reka ze mujyane, reka ze mujyane. Mushiki wawe. Oya, reka ze mujyane, oya. Ushobora no Wapi, kumushyiramo imiyaga. wapi, reka ze ugahita mujyane, umubabara. reka ze mujyane, reka ze mujyane, reka ze mujyane, tugende. Ndakurira, urinde kubabara, ntacyo uzabura ngifite, ni wowe naremewe. Mbega igitondo we! Nazindutse njya kwa mateke, none baranamfashe. Gusa ndabwira mu musaza wanjye gutya n'izina mama yanyise ngo ntikirihahira, ubu ribaye akabarore ku muhanda. Reka ngende. Reka njye kureba wa bajungura ngo ntibakirihahira bancikanyije. Nubwo yari ari kumwe na mukuru we, noneho ntago aranyira mukuru we, noneho nawe nta kintu arabavuza imbere yanjye. Reka ngende ahubwo njye kubareba. Ubu baraharira. Bite kuri kwibaza? Ni byiza, ahubwo nawe nje kureba wa mwana wa hano witwa Kirihahira nimba ari wanyibye amateke. Ese wa mwana burya aracyanamukurikirana? Ndacyamukurikirana rwose, yaranyangirije, yaranyangirije na musaza we aramuhotera. Uzi ukuntu yangize? Ariko se ubwo wa mwana ntabwo uramumbonera ngo basi mwijyanire mu rugo njye mwihera ku buryo areke kwiba? Nanjye yaza akambwira ati arashonje, nari kumuha, ariko sajya mu murima wo mu rugo ngo ayangize, awangize. Rwose byarambabaje, na musaza aramushyigikira rwose. Uriya mwana umunshakire mwijyanire njye mwihera ibiryo, noneho mwigishe n'umuco arekere aho kwiba. Rwose mbabarire, kandi nujya kumuhohotera ubigabanye rwose. Nicare ntegereze Nyagasani ndebe ko yazamfasha, kuko n'iwacu baranyirukanye ngo nuko nitwa Kirihahira. Umunsi si w'abarindije si wa mwana koko nzamubona ngo mwihere ibiryo, icyafasha nkamwibonera. Ariko reka njye gutembera ndebe ko namubona. Waramutse? Waramutse. Ngewe banyita Sara, harya we bakwita? Kirihahira. Niwe bita Kirihahira? Bafashe uri kureba amateke? Sha, narakubonye numva nkugiriye impuhwe, none ndashaka kugufasha. Ubwo yagiye kugufasha, ariko waba ukoze, waba ukoze, tugende. Uwo ni Jamusi.